Ese kwasa niko Rwarutabo Mama Gomez kwasa n'inshuti yawe Patiri. Pateri Mama Gomez impamvu mukunda yambye abana b'inzobe bajya gusa na Pateri, ariko niyo mpamvu yishimye cyane. Nawe mubaze Mama Gomez kuba abonye umuzungu ni umuzungu. Cyaze Rwarutabo, reka ahantu hose wicaye ujye uvuga Mama Gomez. Ndamukunda. Ufite umugore mwiza. Dore ya ngofero umuzungu yayitwaye. Yakubyariye abana beza cyane. Niyo mpamvu ndamutapfuna. Si ubwo ujya ubona akanya koko? Kuba mu mikino. Iyo namuhaye ibirayi nkamuha imvange bayishimye. Cyokoze ndashimira abanyarwanda, nkashimira abanyamahanga bose. Ni ubwa mbere mbonye umuzungu uri imvange. Yemeye. Cyose nabuze urusenda. Araruhekenye. Ngamubaze Mama Gomez. Turaje inshuti yawe Pateri. Ubonye umukobwa wanjye yitwa Liane. Njyewe uzankingira nzamurindira mpaka kuza. Utazafana Rayon Sports ntabwo namuha umukobwa wanjye. Bate afite abana bangahe? Njyewe mfite umwe. Ni umukobwa ni umuhungu? Ni umukobwa. Nagira ngo mfite umuhungu azatapfuna uyu nguyu. Ngo azagira ate Rwarutabo? Wapi? Yaziro uri umuti w'amenyo. N'abaturage bamwerekeza. Azi ujya ubona umwanya wo gutapfuna Mama Gomez? Mama Gomez? Umusore ni umutapfune singizi. Wamumbarije se? Mumbarize. Nawe mumbarize se. Muteretere. Shase mbese mbabara ngiye banyiterura hose. Ngiye banyiterura hose. Ngo kabe karimenya sha. Namwe sima. Ese Rwarutabo, nk'iyo utakoze uri muri quartier uba uri gukora iki? Ukora utuye turimo tuye muri quartier. Eh. Ani mu nzu cyangwa ariko amakuru ahari ngo iyo utanyweye agacupa uri mu nzu hano wireba urya. Ngo ubyuka ufite isoni. Mubaze Mama Gomez sinzi. Ngo ubyuka isoni ziba zakwishe wabuze uko ubigenza wabuze n'uko wifata. Abana bakajya bakura ati noneho yabaye kibazo. Ngo no gusohoka ngo urya aba ari ikibazo. Ari ikibazo iyo utanyweye. Iyo utanyweye. Ni umukobwa wanjye wize. Aze Rwarutabo, Mama Gomez ujya umuha keya koko. Wasanga utajya ubona n'ibiceri ngo umujyane ahantu mugure n'agakoko akarye. Kandi we yirirwa azi. Mwatinze imbata zanyu. Ahubwo mukanya ngiye kumutekera. Iki? Iki? Baza umukobwa wanjye, wabonye umukobwa wanjye. Wasanga utajya wicara ngo umuhe keya arya ibiryo watetse. Utamuhaye keya yagucikamwa. Iba kuniyambira abana beza. Ndaza kumutapfuna mwe. Rwarutabo utamuhaye keya yagenda byo. Iranze bisa nka Pateri. Ako Rwarutabo, hari ikindi kintu ujya witabira kitari football, kitari Rayon Sports. Ibintu by'abahanzi ubizi. Ibintu by'abahanzi, comedy, filime. Sinjya bijya mangewe. Hari ibyo uzi. Ngewe. Guma Guma ntabwo wagiyemo. Uburyo umujyanye na Guma Guma wagiyemo amagare. Nkakunda n'abana banjye buri byose. Rwarutabura. Abana bijyamo bimbonye gusinga. Rwarutabura, ese buriya wenda ujya ufata umwanya ukajya gusenga nko ku cyumweru cyangwa ku gatandatu cyangwa ku gatanu? Ubundi baca umugani mu Kinyarwanda ngo ishyaka ni FPR, kiza ni Gatolika, ikipe ni Rayon. Tubaze bati. Hari isengesho ryo mu Bagatolika ryibona rimwe uzi ko amasengesho aba yanditse. Mana yanjye ngiye gukora ibigushimisha maze amategeko yanjye akagere. Umutepa agiye kuncura. Oya buretse itonde nkubaze isengesho wenda vuga ndakuramutsa Mariya. Izo shinga. Ndakuramutsa Mariya ujine muhonana n'Imana wahewe umugore wose umugisha na Yesu umwana wawe asingizwa Mariya mutagatifu yitwa Bati. Bati akurusha umuhaye urwagwa cyakora. Ntagarindusha nuko ari mu rugo muhaye nuko yaje wanjye kunsura. Ngo cima kuri vuge. Mva mugabo, Wacima ko uvuga isengesho. Vuga dawe uri mu ijuru. Jya kwiborosa. Vuga dawe uri mu ijuru. Rwarutabu, tubwire gufata umuzungu uturutse mu ndege ukamwakiza urwagwa n'agacuma wumva ko atari bugire ngo wenda uri guterekera. Abasaza bamurekeza abagore.